Nitwa Ishimwe Grace, nkaba niga mu mwaka wa gatandatu, amateka, ubumenyamuntu n'ubuvanganzo. Njyewe ubundi naje mu wa kane, ntabwo natangiriye mu wa mbere, ariko naje ubundi ntazi uru rugo ngo ni gute, ariko narahatoye kubera ko numvise yuko ari ikigo cy'abapadiri, kandi nzi ko ibigo by'abapadiri byinshi biba bifite uburezi bufite ireme. Ibyinshi nahatekerezaga niko nahasanze, kuko ibigo byinshi bya kiliziya biba bifite uburere bufite ireme. Rero naraje nsanga niko bimeze uko nabitekerezaga. Ariko ikintu cyanangaje cyane, ubuyobozi bw'iki kigo bwita ku banyeshuri pe, ku buryo ntatekerezaga. Ibyo ngibyo rero nibyo bintu byanangaje nasanze. Ubundi ukuntu navuga ngo ni naturelle y'abakobwa, ariko mu buryo bw'umwihariko tubishishikarizwa n'ubuyobozi bwacu. Isuku ni isoko y'ubuzima. Urebye no ku twapa turi hano, hari ahantu handitse yuko isuku ari isoko y'ubuzima. Bahora babitwibutsa kenshi yuko isuku ari isoko y'ubuzima. Rero ahantu tuba, aho turara, aho twigira, tugomba kuhagirira isuku. Niyo mpamvu basanze muri Doro mu buryo bwo kuhagirira isuku hasa kuriya. Iyi myaka 25 ni ukuyishimira, mvuga yuko urugo rwageze kuri byinshi. Mu myaka 25 rwari urugendo rurerure. Hari abana benshi bagiye bahiga, kandi abana bose bagiye bahiga, abo bafitiye amakuru, nta n'umwe wabaye ikirara cyangwa se umuntu udafite akamaro. Bose bagiye bagira akamaro igihugu mu buryo bugiye butandukanye. Niyo mpamvu iyi myaka 25 twayishimira nk'urugo rwareze abana bakagira icyo bavamo. Secret Memory. Keep the memory.